ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bakunze kurwana n'ibintu by'imyuka mibi, ugasanga bagira amajoro mabi. Hari uburyo butandukanye nagiye mbabwira bwagufasha, ariko ni byinshi ugenda ukora. Uko umuntu aba afite abanzi batandukanye, ni nako imbaraga zabo burya ziba zitangana. Hari umuntu ugukorera ikintu ukabafata akantu koroheje bigahita bigenda, cyangwa se yajya abikora bikanga. Hari n'undi muntu uba ufite imbaraga, noneho yagukorera ikintu wafata ka kandi wafataga bikaba byagenda ntibigende. Ibintu biba bitandukanye uko umuti uvura indwara imwe, akaba ari nk'imiti itatu itandukanye, harimo ukaze n'ibindi, niko bigenda. Ku bantu bakunze guhura n'iki kibazo rero, bamwe barabaterereza ibintu, bahuheraho ibintu, ugasanga bibagizeho ingaruka. Ufata amazi mu ndobo. Aha ngaha hari abahita bambwira ngo se ngo kubakarabira muri ziriya dushe zifite lavabo, cyangwa se ziriya zindi za kizungu zitandukanye. Aha ngaha ugiye kwivura, nshuti yanjye, urigomwa. Ibyo ari byo byose ntiwabura indobo aho mu rugo, ntiwabura ibase. Ugafata indobo cyangwa ibase ugashyiramo amazi, wakaraba akaguhaza, cyangwa si na ngombwa niwe wafata make kuko n'umuti ugiye gukora. Ugashyiramo agacanga gake cyane, wishyiramo ibintu bituma wandura, shyiramo utuntu dukeya. Niyo wafata mu mitwe y'intoki, ushyiramo agacanga gakeya, ugashyiramo akunyu gake, umunyu uriya wo ku nyanja, nshuti. Ugura ububiki, batanga uw'igihumbi, batanga uwa bibiri, uw'amafaranga ufite ariyo yose urawubona. Nurangiza ufate ivu akavuga cye kandi nabwo. Ubwo ibyo ari byo byose birumvikana ko waba ucana kuri gaze, ariko ntushobora kugenda mu ngo zitandukanye ngo ubure ahantu bacana ku makara. Burya nubwo abantu baba bafite gaze, ariko ahanini usanga bafite n'imbabura nk'iyo gutekaho ibishyimbo n'isombe. Yego, harimo ababiteka kuri gaze, ariko burya ntabwo ushobora kubura ivu. Cyangwa se kugira ngo uribone, ushobora no gufata utubabi wenda mu busitani bwawe ukaba watubika tukuma, noneho ukadukongeza tukazavamo ivu, akaba ari ryo ukoresha. Ni gake cyane, ubundi ni nk'umuhango. Ukavanga muri ya ndobo, ni agacanga gake, ni akunyu gake, ariko akunyu ubwo wakoresha nk'utubuye dutatu, ntujye munsi yatwo. Niyo utayonga si ngombwa, icy'ingenzi ni umuti ugiye gukora. Hanyuma akavuna ko ufata mu, niyo wafata hagati y'urutoki rw'igikumwe na mukubitaruko ko gusa ugashyiramo, biba bihagije. Hanyuma ukabivanga ukaza kubikaraba. Bibaye byiza wabikaraba mu gicuku ya masaha abarozi basanzwe babyukira kugira ibyo baguhuheraho, noneho ukabikora ntago bifata. Hanyuma kubikaraba rero ubikaraba mu maso, ariko ugasenga wikuraho iyo myanda yabo, wikuraho ibyo bitongerano byabo, wikuraho ibyo bintu bitandukanye bakwandurisha byabo no ku mubiri hose. Hanyuma umuntu ufite ibisuko ntabwo ari ngombwa kuyakaraba mu mutwe ngo wiyangirize ibisuko, murabizi bizamo umwuka mubi iyo byagiyemo amazi. Hanyuma ubwo washyira mu maso no ku mubiri handi hose no ku birenge hose, warangiza ushyiramo makeya akushiriraho, kandi unasenga nyaboneka. Ubisoje rero ugumaho, bo ushobora kuva wakarabiye ukajya nko mu cyumba, ariko ukumuka ari umubiri wiyumukije ubwawo, upana kwihanaguza ikintu, ubundi ukagenda ukambara, ukagenda ukaryama nk'ibisanzwe nta kibazo. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Wibuke gukora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.